Ku rupapuro, kuri page ya 694, murebe kuri iyo page. 694, 400. Page? Ya 964. Wareka ubizi. 900. Na mirongo ubonye we kangahe? 900. Aho ubonye, aho ugeze ni heweho. 50. Nishyure cyangwa ugakode. Ari gukomeza urugendo. Mahirwe masa. Sawa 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 sawa. Wabyeyi, wabyeyi. Page? Ya 964. Ubizi. 900. Na mirongo Pasiteri napfa tuzamukwera umuceri, umuceri. Babwize ukuri yo mwaba Kristo mwe. Nk'uko mubona ni pasiteri Nkubito naturutse. Babwize ukuri rero, naturutse, njye nitwa Nkubito. Naturutse amajyaruguru yose, manuka za Ruhengeri, manuka za Kimironko. Gisagara, nyine murabyumva ko murahazi, yenda murahazi. Nyine njye hano. Niyo mpamvu Isi kukamimbi. Niho nyine. Nyine we garuka hano. Iyo se ushaka kujyana pande, ngwino munde mwese munde. Yamagaza hano nk'umuntu wajyanye inama na Yesu. Maze n'agatama kari kabuze kurya munsi mwumvise nk'ibiriya ni irya gataruye. Niwe wagataruye. Irya gataruye. Ariko ajyanga mu kabari, ariko ejo kubundi ku munsi w'irayidi niwe wamenya yarakariye we. Gatama natoye nakazanye kwa Yuda na Isaac na Yakobo. Aho si wakariye wenyine? Sinabwo. No mukapu nk'abanyabuzima nk'uyu. Ariko basi nani mutura se? Pasite. Nasoma. Pasite, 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 ikiro cyawe cyari kuzaba kibishye kubera twe turi kuririmba ngo aheza ikuzimu, we ntabwo wajya mu ijuru, ikuzimu tuza, njye ntabwo ndari ikuzimu, muzahurirayo nawe. Ubu utagiye ikuzimu. Ahubwo nta jambo ryari ryarangiye. Ibyansi byanga ndabikoze. Muture bitari. Oya muture. Tubwira ijambo ry'Imana. Nese nababwiye. Nta Imana asengeye izi ngegera zose ziri aha ngaha. Ingegera? Ingegera zisize imyuka mibi zirimo. Uretse gusenga, nkubwire gusenga vuba, hari icyana dufitanye. Mwami Mana, ingegera ishobora gufite gahunda y'umukobwa mukashemo neza. Imana. Pasite, sengera, ngiye kuvumba umuceri. Izaga Yesu. Ako anga kumwahinduye mu isoko. Pasite, dusengere, dusengere. Kumwahinduye mu isoko. None se pasite? Pasite, reka tubanze duturura dusengere. Pasite, reka tubanze duturura dusengere. Reka tubanze dusengura dusengere. Kuvumbikira we nini? Reka tubanze duturura dusengere. Aho gusa kuri ntabwo uzi ko mana udukingirizo warwaye imitezi ku isi ya Pasiteri wakikwa. Muture nabi. Usanze umuceri bawumaze. Oya, muture nabi. Urareba inogo. Reka tubanze ahubwo rero turaturira mwe umupasiteri utagira ikintu Oya, giturira yewe baba yewe. Ikote na pasite. Iki kintu kwa kintu n'amasazi. Ni amaturo Ariko urwaye. twazanye, ni amaturo twazanye, ni amaturo twazanye, pasiteri, dusezerera twita. Mba kidiko. Kidiko ni we. Aha hantu mwanyereje imisiyo yo rwose ndayihombye rwose, abantu bashaka kumura ni. Sikuba batigeze kandi ngo we. Sha, nibature nabi. Urareba kano gakote kari keza. Pasite, uretse nkumaze, ari wowe n'umugore wawe ninde utwita? Nyine gusa nakubeshye njyewe madamu wanjye ko nabonye ko yazajya bari kubabara kandi nawe ati rwose madamu ngwino ndobeka kada mwite. Ubu bivuze ngo cyane. umugore wawe yaguteye. Yane. Ubu ari mu Rwanda. Hano harimo akabebe. Wewe ahanga nta mukobwa urimo, harimo igikeri. Reka mbereke n'amadamu. Hano harimo igikeri. Twereke ikarita yawe, twereke ikarita yawe. Katwumve ko kari kurira. Ajya, bese, bese. Katwumve ko kari Twereke ikarita yawe, ikiganza cye kizaza. ko katari kurira. Twereke ikarita yawe. Ikarita. Aradutubura. Abantu. God have mercy.